keza kandi katoroshye. Sha ubimenye se. Eh kana na kazi katuru. Eh muri bije nagushakiye. Ni cyara gushakiye rwose. Cyangwa cya. Aga kabagabo bana ndetse ngo nkora kazi neza. Niyo mpamvu uri kunyishinshiza rase. Ako mukunzi wanjye. Kankubwiza ukuri pe. Yego ndabibona akari akazi nkora pe nawe urabizi. Uzabadamu bagiye bagira ngo banshake bamaye n'imodoka nka byanga. Yegura impinza ariko unyi kunyicisha inzara. Sinako dukundana. Turanakundana byo byiwe. Oya sha. Urabizi mukunzi wanjye akazi nagakoze neza urabizi watugira wakansubiza umwanda wa nkuye. Ariko kishira. Niba mba nkukoreye serivisi nk'iriya kikiru ntangaburi. Ibyo byiza. Yego ndi funguro ritunga umubiri mba ndibonye ariko mba nkeneye n'ifunguro riri bujye mu gifu. Ushonje cyane. Nese ushonje wenyine njye ntabwo nshonje. Eh wewe wakoze akahe kazi. Tujye tubwizanye wakoze akahe kazi. Ni wicara wari wicaye kuri sinjye wari wicaye. Njye tubyiba ubwo mfite igitekerezo. Nanjye ndatekereza. Oya rwose banzombe pe. Wicara sinjye wari wicariyeho. Nese kwicara no gusoma. Ni wanje koko. Nyine banzu byumve ko ari njye waravuze ngo none se ngo kuba washora rwose kano kazi na akazi rwose gasaba imbaraga kandi kakanasaba n'ibitekerezo kandi urabizi neza ko iyo ngiye hari nkahita nongera nkasohoka uzi unkurikira uri murambwira ngo bigenze bitunana turatinda kuri ya urabizi gifite iyo ni ngari kukubikira gutyo ndaranyishije rwose kamutse nicara. Okay, reka tucanga ngo bw'igitekerezo nari mfite basi ngiye nari ibu igitekerezo cyo kirimo ibyo kurya pe. Yega nanjye ntabwo mba narebye ubizika. Neso bakoze akahe kazi? Eh, barakoze akahe kazi ariko sibundi nawe ntabwo ari umaze kurya. Ngiki? Undya. Nje nkurya cyangwa wowe undya? Induri, okay. Reka basi ibyo ngibyo tureke kubibura nawe. Oya, oya, ibyo bintu banze unabyumve neza. Neso se wowe wanzanye muri inzu urumva nyine ubundi murarya. Ye. Okay, tuba turi kuryana basi. Ariko bareka mbanze niyo mpamvu nanyicisha n'inzara uwo kukuba wahawe. Twakura amafaranga yirega turi na famiye y'ubimenye. Oya ngiye ikintu cyambere nkeneye ibyo kurya pe. Nkeneye ibyo kurya. N'ubundi ndabizi barabimbwiye aba. Iyo mumaze kubona ibyo mushaka ndabizi. Oya, nagukeneye umunsi n'ejo nzagukeneye. Kandi ubu nkuhaye serivisi mbi umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri wanyirukana. Ati watuje basi, nakubwiye sitati. Nagukeneye umunsi n'ejo nzagukeneye kandi rwose ngukenera buri munsi. Ahubwo nshaka ko dushyira hamwe tukajya inama y'icyo twakora. Kirimo amafaranga ariko. Of course. Kizana n'ibyo ufite agatekerezo. Ngaho mbwira. Amafaranga yaje n'ibyo kurya birahasi. Aya. Wari ubona umuti w'imbeba w'ibyatsi? Yes we! Bane bine byaje ngo gakondo bakoresha ibintu by'icyatsi nyine. By'ibyatsi. Ni imiti y'ibyatsi. Hari umuti imbere warumva w'ibyatsi? Oya. Nangu tsaga tekereza cyako tubura abantu imbere bazi bagogoje abantu bakire babuza aho bashira ibintu bibazi kenda kubamaraho. Cyako dufata inyabarasanya kimari na nimboga zimbije ukavuguta kuno ukagenda ukicara ku muhanda wahise ukagitubura abantu ukavuga ati uyu muti uraruta wa wundi mujya muri kuri botike urabyumvite kundeba hanyuma situmashe utwo tuba twagiye ubundi se sibyo kunyanika kuzuba erega jya umenya ko ndi tres beau garçon riba aha tukivuga ku by'imiti za kandi yatekereza gukora nzima kabizo hano kugira ngo akubwire nako nko asika mu okay nta kibazo kugiba rero. Hey! Okay, ibyo tubireke. Ntekereje. Tugiye kuri ibi bya gakondo nyine. Bora nta type bameze nkawe beza. Bari binjira muri gakondo. Wowe abantu bakwizera dore nakavuga rumukunda. Kumutwaye tukabavugutira imiti rero tukavuga yuko bino bikaba bameze kuno. Sinjye, ayo zingo bizwe ngo kuko ntakintu baba bashoboye. Ukagenda ewa nukamamaza ukavuga yuko unkwe uwo muti. Atangana nawe hanyuma akajya akora akazi keza nk'uko gakora. Ntako no mana yajya ibitekerezo by'uyu mudamu biranyagisha koko. Yo. Uzi ko ariyo byatumye rukara yiyahura? Yes we! Ariko se reka nkubwire mukunzi wawe. Wenda tuganire. Wenda twirengagize ko wa mungani wa nshatse. Tuganire nk'umugore n'umugabo. Ariko reka nkubwize ukuri pe.
Ubu se tuvuga ko abadamu bose iyo bari yabangana nawe? Tuvuga ko abadamu bose iyo bamufatisha imiti babyibuha nawe? Ese sheri wabyibuze ko watangiye no kubyimba amaguru? I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Ubu koko ubu ni nkwa service mbi niko mbizi ko na namasaya nagiye nimpamvu ukiri kumbwira n'utwo tuntu kari uko uwo ugishaka ubu ngo kandi wabona ko utagira isoni wabona ugiye kumbwira ngo dusubiremo kandi gatekereza none iki cyo umva ni inyamibwa ndakurahiye ako none uramaka bise banza umbwire icyo bijyanye nacyo ase suite atwagiye una romantique basi urabanza umbwire icyo bijyanye romantique njye nyibera mu buriri yariya hani nzariranyije ndabona romantique gute mu gifu bimeze gutya okay mpaka bise basi nyero igitekerezo njye kugwanda bizi neza yuko ari nyamibwa uragikunda ino please oya njye rwose ujye umenya ko kuba romantique atarimo ibyo kurya egale zero utabyara kuri 20 iyo nda nzahita nyihakana kwe entre sinze nk'abana ukeka ko nabo nguca inyuma ngiye uri kubikeka gusa ako abagabo rero namwe murirengagiza uzi ko nshaka kubyarira n'amezi arindwi uzi ko nshaka kurenzaho nkabyara nimba nari kubyara ku itariki 20 nkabyara mu kindi cyumweru ku itariki 30 ngo warengejeho iminsi icyumweru sho akarenzwa itaka ibyo ngibyo ntago nabikozwa I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Nagar umwana umwe mfite batatu haje. Yaho gani batatu? Nagar batatu gusa. Ubwiraga sha. Asoga bagore mu jana none ndamenya none turi buganire. Natubura ndimo ndamubwira ngo natabyarira amatariki twavuganye nyine tuziranye yonge no mugore wanje. Nda nagazaba ari yanje. Ese si ibintu bibaho kuba umwana yavuka atuzuye cyangwa se akavukanye je minsi mukuntu? Akavuka tuzi. Yihi biba. Wakibura kugira ngo ngiye ntere gitu. Tukaragaza cyarwa. Nese koma akabyuka akavuka nako atagejeje amezi. Eh, yabyane ko bavuga ko. Eh, nakibaza. Nibyanze kumubwira. Ariko we ngo ngo rina byari gutekereza ngo bakunyabira. Oh, yidera ngo bibaho. Hari giye benza ho. Ndikwihuta. Eh, hanyuma ayi. Ese nshaka ko tuvugana mu kuntu. Namahoro se. Kuvugana na madamu se? Yego. Ni bya vuga tutari ko. Genda bagore tuvugane. Oya, ndaba dufite byinshi cyane ko nyine ndabona afite ikibazo ko. Muzari yari. Shu genda ariko nuka kubabarira nawe gusa genda pe. Nana nakurambiye. Utwise. Ahubwo gushwe twara tutara dufite imige. Mo wazo kicara mukavugana. Eh ariko sha afite amana hanga afite umushimi yabayipasa. Genda bose nugaruka rutana yibo. Sawa sawa kabisa. Ego mbona bayikoreye byinshi. Eh, tayibika. Eh, ubwo nyine ikintu nshaka kukubwira. Urabona nyaruka umbwira ngo ukeneye kuvugana ngo gukwitaho. Uracyabikomeje? Yigosha. Uta mukeneye pe. Urabona mugabe uri hari ari we wanyita wafashe. Ni inzaza mfite sorry nako. Hanyuma ne namukuboneye. Ura mumbere. Nise ameze gute. Icyo ni muzo uci mutoya. Iwana. Ariko arabizi kabisa afite experience abana batoya babaganga koko buya nese kuba kiri muto ntabwo bivuze ko adafite experience mu kazi arakazi abantu bakuru tudukeneye abaganga nabo bakuru nyine tuzi bitekereza akuba umwana agushaka kumubwira ikibazo ufite ngo cyumve neza ngo kukivu oye n'ubusanzwe niko kazi kiba kurikirana abagoma batwite urumva atabizi umugabo wanjye se ashaka byemera Sindi yabasha no kukwita romantic akunda n'utwana tukiri mu nda. Oya reka po. Si usubwo ndumva atari ngombwa ntabwo ndaremba cyane ku buryo nawe nyine muganga. Oya uramukeneye. Oya twa tumureza ntari. Oya sha. Nukuri. Oya wenda nko mu mezi nkarindwi mukaza ariko muri ubwo busa. Oya yamukeneye ndakoye kuri shuyi mugabo wa musabora. Merci. A few moments later. Umurashuye nyina rano saramaze ngo aye ni akanyo uri kuvuga ngo isa kurya mu. Sha, munda bona ngo amazi se buri. Ubukire n'ubushye n'umugabo n'itope. Akamo bwo kwitaho se kandi ngiye marari impamvu natse akantu kakameze nka. Ya hari umugabo. Use ndisimbe umugabo wawe nyine. Ni nyine uri umugabo nyine ntago uri umuganga. Rero ra mukobwa ninamubwiye nyine nshakire kumbura mu kobwa yarize cyane azanye n'abantu batandukanye rero yari yambonye umuganga ugomba kumwitaho kadomba rwose tumukeneye pe nyine yita iki nicyo ndikwiba sisho nagubona ko ndwaye se usura rwaye eh nago ndwaye uratwite ntago urwaye nyine akurikirana inda yanjye none se bazagukurikirana ruko wageze kwa muganga ruko batangiye gukora operation bagiye kukubyara urabona nakene muganga unyitaho mu rugo akamaganiriza n'ubuhari nuba wahiriwe tukirirwana tugahorana hanyuma songwa ibyo biganiro bye nitoba rituma utagira ibintu by'ibinyanya ibise bigaho umuganga adamukiniye unanyuma se amafaranga umuntu abagiye ku depansa ngo uyu muganga ntayike eh nimeri bacyo umwana yari agicyo zaguzarikana ego
kizikiza ikibazo aho twabikora. Nehe. Iyo ni amavura nyene muganga unyitaho nino minsi. Mugihe utabaye tukatuye kumwe. Muganga wiye. Cashe nukagorane. Hey! Ubwo kuno buri gutongana no. Natongana se, natongana. Twite nkavugira. Sobiteye, sobiteye. Nawe ni wobibaga. Ngenge yo kuvuga ngenge kwishyura amafaranga ngo uyu umwana ngo bajya kwitaho kandi ngiye nka papa we mana. Urahari mukenda kujya ku kazi. Ndi ndajyayo. So mbagara mu bwenge. Tugorane ni dushwane n'umwana wanjye tavuka afite umujinyi. Umuganga adamukene urabona kandi ndagombwa. Uranyumva neza? Uri kunyumva neza? Hanyuma akazakwita igihe kingana gute se? Akanyitaho nyine paka mbyara. Ndagomba ukwezi kumwe. Byose ufite nimero ye? Ndakubanza araje. Nimero yiwe nyine ubwo ngubwo mbere ntareba namaye ariko nahamagara mukaga akanyoherereza nta kibazo nahamagara ikoreza reka muri mesaje mbabarire namuka mfite ubu mazemo ntuhagije twise akagenda agahagara bisara bwayo ubushiha nashatse benshi ariko niba hari ikintu mwicuza niyenda naguteye kandi abona igiye kumbiza ibiswa wagira ngo ni njye witwise I'm going to go to the house. Kandago nyine yitwumuganga. Aho karwara? Ye, yes allo. Bite bite. Uri kuvugana n'umugabo witwa Mubi Francois ufite ufite madame we utwite ubura amezi macyango yibaruke. Ubwo rero pusi numva nahazi se wagera rero. I'm going to go to the house. Amenye ko umwana atari uwawe ubwo imirire yagiye hora mu mutukuza. Umugore wawe se wamenye ko umwana ari uwawe. Avuye hano kwibara gusa. Oh yari ku buriya se none se ko bizwi urakanyikisha inzara. Umuri yawe gahunda we ni. Avuye hano ambwira ngo yambone docteur azinguri docteur wawe. Umva do uriya ne. Nta mugore ni. Ash abashaka. Yes. Ya ni imana. Nawe wajye bareba uko babigenza we na muri. Nasa umugore mukunda. Don't want peace.
ubonye ngo urugo rudege no kubitamo ingumi niba ari umwana urimo mitamo bura inaka gahungu ni ibingi bimubaze naba nka platinum ise nkuvungura mbere wagitabazi